Ya, nuko tugatangira. Bimeze bite? Nakubwiye ngo buri ukumvishe ari nkore neza bandebereho, jya umenya ko hagiye gushya. Kaboyi ubundi arasamye. Ya, nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite rero? Ni True Art Entertainment bikazanye ndetse na Rock Entertainment ku bufatanye. Bimeze bite? Ya, sibyo? Nuko dutangiye. Hey, hano hantu ko hagiye kugurumana, ariko ndashaka kubereka izina rya filime, ubundi mujya muvuga ngo ndakabya. T-Series Music nibo bakazanye. Hano hantu hazashya ryari? Ubonye ariko abantu baba barashoye amafaranga yabo ngo bamamarize muri izi filime, dore ukuntu baca mu masegonda biruka. Abo bantu bamennyemo amamiliyoni, ariko dore ukuntu bacamo biruka. Mu gihe nkubwira ati nawe zana amafaranga unyuze aha hantu hanyuze ibindi bigo bikomeye, wowe unatindemo kazuyaza. Ahantu ho kwamamarizaho ubwenge ubu hasigaye ni hano ku bantu bareba kure. Ariko hey, bimeze bite? Nuko dutangiye, dutangiriye hakurino ku mazi. Bimeze bite? Nk'uko nabibasezeranije, byibura uduhinde duke mu cyumweru ni tubiri. Yeah. Nuko dutangiye filime yacu, dutangiriye hano ni ku mwaro, barakwereka ruwazaga. Yeah. Katururi, iyi filime ni ya Nishkanti. Mugabo, amasaha ya mu gitondo, mu mvura, n'iki n'iki mu gasoko. Bimeze bite? Umugabo aza hano, aje hano kureba amafi. Iyi fi kano ni gato, aragenda akandakanda bya bintu nyine. We nkorere ku mafi ari ukuri buyagoye, amafi aracyameze neza. Nimba ushaka amafi meza arenze ayari hano, ujye kuyirobera, ujye kuyirobera. Hari abacuruzi bafite umushiha badafite agaserivisi keza. Ibyo arabireka azana. Uramubona ariko avuye guhaha utuntu tw'udufi n'iki utwenyanja. Umugabo yaje hano, amazina nyakuri amwita John Abraham. Kugira hano yabonye indabyo ziri hakuno. Umugabo asa nk'utishimye uko yakarebye indabyo ziri hano, atangiye gusa nk'uwibuka. Yarebye indabyo hano katorori, atangira gusa nk'uwibuka cyangwa se atekereza ku mukobwa, kimwe muri ibyo. Do uraza kurwara ubugiripe wanava mu mvura. Ni umukobwa yatangiye kwibuka, icyo gihe ari kumwe n'umukobwa. छोड़ बाहर आओ। Sohokayo wagasambuwe. Kumbe ni akana, ni akana gato. Do umwana muto katorori. सब छोड़ दिया मैंने। Umva njye ariko ntabwo nibye, ni ukuri ndarahira। दूध का पैकेट भी नहीं। Ntabwo nigeze niba n'agashashi k'amata. Nushaka uze unansake. Kano kana amenya ari akajura, ngo nimba ni ukuri cyangwa ko nibyo, ngwino unsake. Uyu mwana amenya asanzwe yiba. Hari akana gatangira kariyeri kakiri gato। पता है, स्कूल में आज मैंने बाय मिस्टेक उसे पिप्पी, आयुष को जानते हो, handsome. Ayusha ariko uramuzi? School में आज मैंने Twahuriye ku ishuri kare kubw'impanuka। देख लिया, सारे स्कूल में गॉसिप फैल गई। None batangiye kuvuga ku bahungu। Stupid boys. Njye ibihungu by'abagoryi nta nubwo mbikunda, abahungu simbakunda, barambangamira. Akana baragakingirana, winsakuriza wa ruzingo. Ni akana। पूरे। Uri umwana mubi. Ni akana ngabo rwararakaye hano rukingiranye akana bwavumba. We urebe ikigabo cyicara hano, afite akaduka kagura ibintu byakoreshejwe. Umwana aje guteza akayipadi ke, ngaho amafaranga ubona ubugura ibintu byawe ukaza bakabigurisha bagakubita amafaranga yabo। सिर्फ 500 rupees. 500 umwana। किया। लेकिन मैंने इसमें नए songs Yari 250, nashyizemo n'indirimbo nazo urazishyura muri iyo iPad. Izihe ndirimbo? Mini. Nashyizemo indirimbo za Papa Cyangwe, none zo ntabwo uzinyishyuriye. Aka kana ni akarara, nimba kiba ibintu kakaza kubigurisha kuri uyu musore ngo do oya kura ye. Umva, buretse buretse agakubita। Settled. Si tubikemuye ibibazo twari dufitanye. Kabona ifi niwe uyigateze। Fish. Eee, nkunda ifi we, harahiye. Noneho nkuvumbye kano kana karya no mu bukwe, kameze nka kaboyi. Bidatinze kaje kurya mu bukwe। पता है कौन है? Bino si icyo ari cyo, kana karamwereka ni agakufe। ये कौन है? ये Saint. Yatangiye kwibuka wa mukobwa yibukaga bakundana cyangwa se bakundanaga, ntabwo turi kumubona. Amubwira ku gakufa kariko. Agatako ndakazi, ni iki? इन पैसों का क्या करोगी? Ayo mafaranga ngo yakoresha iki? Nail arts. Ndagura turiya tuntu bashyira ku nzara. Parlour खोलूं। Umunsi umwe nanjye nzagira agasalon de coiffure gakora inzara za manicure na pédicure, abakobwa twigana bajye baza. आजकल boys भी Nawe gusigira inzara se? N'abahungu muri iyi minsi basigaye basiga inzara ba Juno. तुम gangster हो। Ese uri ibandi? Dore Kentusi afite, uri ibandi. तुमने कोई crime किया है? Abantu benshi bajya bavuga ngo wakoze ibyaha, तो ngo waje kwihisha hano. मेरी मम्मा ने भी Mama wanjye nawe ajyana ambwira ati njye nkwirinda, ajya mburira. Nawe se weho? तुम क्या कहते? Wowe ntekerezaho iki? नहीं लगता। Njye ntabwo mbyizera. Mama. Uwo ni mama wanjye uje, ni agaturanyi. ना। Ubwire mama ko ndi hano narimarira ifi, naje kurya mu bukwe, mama amenye ko ndi hano. Mama w'umwana avayo, dore nguyu. Naomi अंदर। Bogari, umukobwa wanjye nawe ari hano. जब अंदर से आवाजें सुना। Numva ijwi rye. मेरे से अक्सर ऐसा होता है। Iyo unywa ibimugi niko bigenda. Uyu mugore menya nk'urumogi, ibimugi byinshi. खोल रहा है। Ntabwo ukingura, uyagira gutya. Mama nabona amasahani abiri arabona ka kana kaje kurya mu bukwe, kandi akana karashaka kubanza kwirira. Nawe misohokayo, ndabizi uri hano waje kurya mu bukwe. Akana kagira gutya bagahereza isahani kwaje, nakarara nako ni akajura. Umwana wawe ari hehe? Urabona ntari kurya? Urabona atari isahani imwe? Umwana yaba yansuye nkarya ndeba. Ewe, mbabarire ko kuri wenyine, ubwo uri kurya wenyine ntago warya umwana kureba. Uyu nawe yaje kugurisha kamera, ni mama w'umwana. Uyu musore uzana ibintu bishaje akabigura cyangwa byakoreshejwe, nawe akabigurisha n'ibishyashya ababifite. Barakwereka mama w'umwana iyo amaze kugurisha ibintu ajya kunywa ibiyobyabwenge, ni ukwitera ibiyobyabwenge, akajya akikaragado, akana kakababara, kaba kumva amajwi ya mama wako niki niki. Gusa akana nako ni akajura. Ibaze, mama ni ibandi ry'ibiyobyabwenge, umwana yatangiye kwiba ku myaka ye mike. Uwo mwana arifuza kuzanarenga nyina mu mwuga. Katurori. Do. I promise, मम्मा के friend जैसे चले जाएंगे, मैं चली जाऊंगी। Ndagusezeranya, inshuti za mama nizigenda nibwo nsubira mu rugo. तो क्या बोलते हैं? Uzi ukuntu abantu bakwita? Bose bakwita Bogari. Nickname क्या है, पता है? Njyewe uzi izina bampimba? Umve. नहीं बताती। Nta nubwo nkunda kurivuga izina bambyinirira, ni izina baba bakwita nyine nka kuriya mu nyita ngo nkore neza bandebereye. Boom. Njyewe banyita Puperi. Ibaza akana. Nora ने बताया। Abantu bose bajya bavuga जोश में ngo mama wanjye akimara kumenya ko antwite उनके पिट्टे। yakubise kariya gapuberi umugeri, nyine arababara. Kwa kundi nyine uba warakaye uvuga ati ndatwite, mama yahise akubita puberi umugeri. Uyu mwana avutse rero bahita bamwita Puberi, niko kazina bamuhimba. Ni dustbin, ni ka recycle bin. Umugabo yarababaye kumva ko kano kana mu mwako ni ameze nk'indaya, ibiyobyabwenge byinshi, akana mama we akakigatwita, ngo yakubise puberi umugeri, akana bukitwa recycle bin. Ndasuhuza recycle bin zose, mikoroje nayisa byumva hakurino katurori. Umugabo yaraye mu ntebe, akana agashyira mu cyumba. Do, yaraye nabi. Kureba kumba akana kacishene hano kazi kamwandikiye. अच्छा नहीं है। Ati ntabwo nari mfite akantu ndi bugushyire ku nzara keza karenze, ariko I hope तुम्हें cute तो लगेगा। Nizere ko kari buze kugakunda. Kumbe kureba, dore ko yakumusigiye ku nzara. Uyu mwana wibuke ngo akunda gusiga inzara, ibyo byarabaye. Tururi, umugabo avayo mu gitondo mu gasuti k'umugabo, ntajya apfa guseka. Umugabo ntacyo guseka abona hano gihari gisekeje. Hano yageze gutya akorewe kaka iPad yaguze n'umwana, agende yumvira utuziki. Ni umugabo utagira amagambo menshi, utavuga. Buriya nubona ubasha kubyuka wisekera bukira wasetsemo rimwe, jya umenya ko uri umunyamahirwe. Hari abantu bahora babyifuza, bamaze nk'ukwezi ataraseka, nta kintu na kimwe gisekeje abona. Naho weho Sasuke ari hano yatangiye kwibuka umukobwa, wa mukobwa yajyaga amubwira ati tugiye muri Seychelles, mu birwa. Bazaga muri twa tumodoka tumeze nk'utwangiwe n'umukobwa bakundana n'iki n'iki. Icyo gihe ibyishimo byari bihari, gusa uyu mugabo kuri uyu munsi wa none ntabwo yishimye. Ese byagenze bite? Akomeza kwibuka umukobwa. Umugabo agira gutya akazana irusororo gahekenya gahekenya. Umugabo yarababaye katururi, abashe kwibuka umugore we yakundaga wapfuye ndetse n'umukobwa we wapfuye. Umugore we yapfanye n'umukobwa, kumbe wa mugore yibuka yapfanye n'umwana. Dore aho babashyinguye. Innocent act कर रही है। Wakanerekera kwigira nkaho urengana ka kana k'akajura bagafashe. Mama we nta telefone agira. Subiza, bagahamagariye polisi. Kano kana wibuke ni akajura. Madana b'ingenzi, uyu mugabo ava yasanga akana polisi bayigaharurije. जहाँ देखो बस यही। Ese n'ibikiyo muri ahantu hose hari imyanda imeze nk'uyu mwana. Windeba gutyo waruzinguwe. तुम्हें यही से Ni gutya ababyeyi bawe bakwigisha kwitwara? बताओ आपने इनका बैग चुराया? Nenda nakubwiye ngo wibe igikapu marete y'undi mwana, ntabwo nayibye. अपने school Igikapu cye cy'ishuri ahubwo gisa nk'icyanjye, nari nayobye. Kano kana ni akajura, ngo marete y'uriya mwana twigana isa nk'iyanjye, nayibeshyeho. Arabeshya. School bag ही नहीं था। We ntabwo wigana na marete imeze nk'iyanjye. Mama wari mu rugo, kano kana kari kibye bagafashe, polisi yagahururije. माँ बाप का भी पता। Nta bantu se mufitanye isano? Ufite so? Nta papa ugira? Nta kana uyu arakareba, kumba akana karamubonye. Papa wanjye, papa wanjye, dore nguriye, uriya niwe papa wawe? Iyi uriya niwe papa. Kano kana ni akajura. Uyagira isoni, ntago mbyara ibisambo. Reka reka reka, ndakwiyamye warwana ubage wifashe. Aramwihakanye. Nari nzi ko ariwe muvandimwe nsigaranye, aranyihakanye. Yaramwihakanye co uyo sigara hano. Umugabo yahise aza hano, icyana yagitaye mu manza. Dore icyana ngiki. गुस्सा हूं मैं। Warakaye, kamurakariye. देखा था चोरी। Sinakubujije kwiba se? Gahita kivumbura. Kwiba ni ibintu bikari mu maraso katorori. Actually इसने मुझे पे करने को। Karuriya mwana twayereka nkishyure. Ibyo ntari biwana, byihorere. बचपन में गलतियां करते हैं। Abana iteka bakora amakosa. सीखते हैं। Ariko nanone bigira ku makosa bakoze. पैदा करने से due Abana bacu iyo tubagejeje muri iyi si, inshingano zacu ntabwo ziba zirangiye. Inshingano si ugutera inda ngo umwana avuke. देखा है उसे। Uriya mwana iteka mubona wenyine. उसको अपना वक्त दो। Uriya mwana akeneye umuntu umwitaho, umuha affection. जैसे बाकी dad. Byibura uriya mwana jya umwegera, umubere nka papa, umwiteho, azamera neza. Ni umusaza. Akana kivumbuye umupampe narinzi ko nsigaranye, polisi mfata nyihakanisha. Umuntu ntabonye ku rupfu rw'umubyeyi sinzamubone ku rw'ihene yanjye. Nibaha abana bakize twahuriye mu bibazo ukanyihakana se. Fake friend we, no stress, eh? Kazana. मेरा MP3 player दो। Nsubiza na ya iPad yanjye vuba, imwe nakugurishije kare. Umuntu azajya abazanira iboro munamwihakane. Nsubiza boro yanjye. Handsome. Ibogari kamwita bogari. मेरे पैसे नहीं Nta mafaranga mfite yo kugusubiza nonaha. है लेकिन ये Ariko akira kano, ni umwana. Precious है। Kano kagufasha. को बचाता है। Kakakurinda ikibi. अगर तुम्हारे पास रहे Mu gihe cyose kano kantu muzajya muba muri kumwe, कुछ नहीं कर nta muntu uzigera kubabaza. Ni akana gahita gacaho. Tubyarana bariko wanyihakanye, wanyihakanye imbere ya polisi, polisi igiye kumfunga. Yamwihakanye kari kari maze turiya niwe papa. Kana kaje hano. Handsome. Bogari we niko kamwita. कहीं ना बताने में। Ese uterwa isoni Jan- no kwemera kunzi? सब pretend करते हैं। Abantu bose bajya bigira nk'aho batanzi. Urabizi iyo umeze, iyo usa nabi, uri umuntu nyine utameze neza muri sosiyete, abantu barakwihakana ati uwo muntu ntabwo muzi. None Sarafati ntabwo muzi? Wapi, nanjye mubona gutyo mba mbona atanuzuye. भी No ku ishuri मैंने भी कहा mama yarambwiye और कभी रास्ता ngo nindamuka nyobye nk'inzira inkura ku ishuri cyangwa yibagirwa number और एड्रेस भी भूल जाए nimero ze cyangwa aderese nkabyibagirwa, वापस घर ngo sinzirirwe ingaruka mu rugo n'ubundi sinkenewe. Drink करती है Mama wanjye yasinze cyane कि हम दोनों को abambwira ngo njye nawe twakabaye twarapfuye, nibyo byari kuba byiza. मैं उस मोटी पर गुस्सा नहीं। Mama wanjye ndamwanga pe, aranabyibushye. मुझे मारा। Kubera ko ajya nankubita mama wanjye. लेकिन तू Ariko weho bogari wumve, ariko weho उससे भी ni weho mubi cyane kurusha na mama. लेकिन मैं तुम्हें Ariko weho ntago nakwanga. Umwana yanga mama we. मैं तुम्हें Kuko weho ndamutse nkwanze, तो पूरे वर्ल्ड में लाइक कर ubwo nta kintu kiri muri iyi si nazigera nsigara nacyo gukunda. Niyo mpamvu we ntakwanga. नहीं कर सकती। Weho sinshobora kukwanga, nicyo kimbabaza, kuba ntashobora kukwanga ariko wowe ukaba unyihakana, ukereka abantu ko tutaziranye. Ati mama wenda byemera ndamwanga. Umugabo yarababaye, kana kamubwiye amagambo akomeye, ati abantu bose ndabangana mama wanjye, ati ariko weho nkwanze ubwo nta kintu naba nsigaranye cyo gukunda muri iyi si. Ni akana gato, yageze mu rugo asanga mama we zamwumiyeho, zamwumiyeho. Mama we wibuke ni isadunda, ntago ahura mu bibazo. Bari kumutwikisha cya hair dryer, bya bindi mushyira mu misatsi bikayumisha, bya seshi biki do. Hey! Turabarara, turabarara, bageze mu rugo. Hey! Bimeze bite? Izina ry'iyi filime ninza kuribereka murahita mwikanga, mumenye ko nari na mugenzi wanyu. Umugore bari kumutwika kiriya cyumisha imisatsi y'abakobwa cyangwa se abagore, kana bagafunga amaso. Umugore bari kumutwika, ni mama w'uyu mwana. Umwana yitwa Naomi. Bimeze bite? Ibyo birabaye. Umugabo kugera kuri no yasanze ingufuri y'urugi rwe yapfuye. Hey! Ahita avayo igitaraganya. Bimeze bite? Arakurikira. Hey! Katurore, umugabo arakurikira, arakurikira. Byifashe bite? Nuko tugatangiye kurikira abagabo, akana baragashimuse, kakana baragatwaye. Mama w'uyu mwana ni umunyabibazo, anywa ibiyobyabwenge, ntiwamenya icyo ari gupfa n'aba barara bamutwaye n'umwana we. Bimeze bite? Uyu yarakurikiye Bogari, akana kamwita Bogari. Uyu mugabo ntabwo bazi izina rye, ntajya avuga n'abaturanyi ngo bavuga ngo uriya mugabo yakoze ibyaha aza kwihisha hano, nta muntu ajya avugisha. Hey! Yarakurikiye, akana baragatwaye, kandi akana kari kamaze kumubwira ati weho sinshobora kukwanga. Bagusubiza inyuma ukwezi kumwe mbere y'uko biriya byose biba. Byagenze bite? Bagusubije inyuma h'ukwezi, byagenze bite? Rero barakwereka mbere y'uko uriya mwana bamushimuta, badusubije inyuma, hari icyo wabonye? नहीं बता रहे, बाकी सब बता। Nabonye imyambaro yo, nta kirenzeho. Urashaka iki? Drugs नहीं, crime Kubera ibiyobyabwenge na bya byaha by'amabandi n'aha रुकना नहीं। Urabizi nyine, abakerarugendo ntibajya bava muri uyu mujyi wa Gowa iyo viza zabashiriyeho. Gowa ni umujyi w'ubukerarugendo uhinda ukurura abakerarugendo cyane, harashya. Goa में ड्रग्स का मतलब है मानतू। Iyo tuvuze bizinesi y'ibiyobyabwenge muri Gowa, tuba tuvuze Mantu. Ni uyu mugabo ucuruza ibiyobyabwenge, uramubona. Ariko hey, hari umuntu nyine uba uri muri bizinesi ukabona akaba yanaruhaza, ahorana ibyishimo. Ibintu uzana ibiyobyabwenge n'ibindi byose byerekeranye n'intwaro. Uyu bamwita Football, ni umupampe we, niwe cyegera cye. मानतू का मेन बिजनेस यही संभालता है। Yubahiriza amategeko yose ahawe na Mantu adatekereje kabiri. Abakerarugendo muri Gowa baba bahari, ni umujyi ukurura abakerarugendo. Hari undi babonye hano. Edwin. Edwin. हम लोग जानते हैं ये street. Iyi sura nayo murayizi. Uyu niwe ukwirakwiza urumogi hirya no hino, agenda arujyana, arukura hano arujyana ahandi, Ferreira. ariko azi ibyo akora neza. Bariya ni ba Pereira, ni abavandimwe, ni babiri ba Pereira. Luke और Kevin. Luke na Kevin. कुछ links हैं क्या? Bafite aho bahuriye na Mantu, bahura kenshi kuri bizinesi ntoya katururi. ये अटीला है। Uriya ni Andile, ni bodyguard wabo w'umunyetayilandi, arakubita koko. ये दोनों Niwe ubakorera akazi ko kuba yakora ubugizi bwa nabi kandi nta kimenyetso asiga inyuma katururi. Kidney transplant जो डॉक्टर जयराम arrest हुआ था। Uyu mugabo Jayarani baramufunze, bamuziza ngo kuba नाम लिया था लेकिन we n'abari abavandimwe bakorana kuba bakuramo abantu nk'impyiko cyangwa ingingo z'indani mu mubiri w'abantu bakazigurisha. Buriya hari umuntu uri kwa muganga yabuze umuntu umuha urupyiko, yabuze umwijima. Hari abantu rero bagushimuta bakakwica umwijima, bakawugurisha uwo muntu. से करने वाले और वीजा एक्सटेंड करने वाले। Abakerarugendo benshi viza zibarangiriraho, एक और card. bashaka kongera iminsi inaha, bikarangira bakoreshejwe, bagashukwa, वो दो एक दिन और गुजार लेते हैं गोवा में। ndetse bakagurisha ibintu byabo inaha. तो ये फॉरेनर्स बिल्कुल मजबूर हो जाते हैं और pawn shop owners और लोन शार्क्स के कहने पर ड्रग कार्टेल। Iyo bigenze gutyo rero, batangira kuba bakoresha abakerarugendo nk'abatwara ibiyobyabwenge kugira ngo barebe ko babona viza ibakura hano, bayihawe nabo bagizi ba nabi barazibahimbira, barabarara kandi bakoresha utwana tukiri dutonya mu gusabiriza. Abana basabirije bakajya kuverisa, ari verisa uba ugomba gutanga. Narabibonye nine ejo bundi, nabajije abana barambwira ati njye ni mama uba wantumye buriya gusabiriza ku muhanda, ndaverisa na papa. Hey, bano barara bafite n'abana bajya gusabiriza ku muhanda. और हम लोग अंकल के लिस्ट बनाते रहते हैं। हम जर्नलिस्ट नहीं हैं, पुलिस वाले हैं संगठन। Twe turi abanyamakuru hano, ntabwo turi abanyamakuru, turi abapolisi. कभी आदमी की कस्टडी नहीं मिलती तो कभी सबूत नहीं मिलता तो कभी कोर्ट कन्फेशन नहीं मानता। सर, सफाई चाहिए तो Case water tight होना चाहिए। Nimba turi abasukura umujyi tugomba kugira icyo dukora. Abashinzwe umutekano bari kwiga kubarara. आगे Ibi ni ibyabaye mbere yuko biriya twatangiye tureba byose biba. चाहिए। Mukusanye statement zose mu kwezi. महीना sir. We mu tururi uyu ni Kevin na Luka mubwire. अब वहीं जाके कंस्ट्रक्शन करें। Ibikorwa bye bigiye kugera ku iherezo. Katururi mantu mantu do kubita abakozi be do abari gukubita abakozi be. सारा माल घुमा दिया। Wabuze ibicuruzwa byanjye wa muginga we. क्या लगा रे Kevin? Urabivuga iki Kevin? Sherlock Holmes को भेजेगा? Wowe uragira ngo nshake detective watari ajye gukora iperereza arebe ninde wanyibiye ibintu do. चला रे गंदा हो गया है। Ibyanduye muzane izindi sha ni boss barakwiba nyine akagutimbura. Katuri kandi abakubita nabo ni ibirara. Self गोल मार दिया है? Eh? है? Urebe Mantu mantu बच्चे लोग पता लगा रहे abagabo banjye bari kumushaka ni wa mukobwa wari wibye urumogi ndetse ibyo bicuruzwa byo yatwe baraza kubibona ibicuruzwa ni urumogi. Mwagabo banjye bari kumushaka turaza kubona ibicuruzwa kimusubiramo kigoryiwe n'uruhara rubi. 1 crore लोग इंडिया में चरस और अफीम फूक रहे। Abantu barenga miliyoni 10 mu Buhinde bakoresha urumogi. मजबूत है। Isoko ry'ibiyobyabwenge rirakomeye. Heroin abarenga miliyoni 1 bakoresha za mugo na brown sugar. और गवर्नमेंट का आंकड़ा इसका मतलब कम से कम 40-50 na guverinoma irabizi ko abantu barenga miliyoni bakoresha mugo urabizi. अब सोच none reba इतनी बड़ी मात्रा isoko ryacu riri hejuru cyane nkeneye izo sample izo sample ninazibona ni gute ndi bukomeze ngo nkomere ku isoko. 3 दिन ngwaye iminsi 3 3 दिन रोक mu minsi 3 abarusiya bazaza gutwara ruriya rumogi ziriya sample ikiruta izo sample zibone तुम दोनों भाइयों की cyangwa impyiko zawe n'iz'umuvandimwe wawe nzazigurishe ku isoko. Bano bagabo baranakubaga impyiko zawe bakazigurisha. Kigoryiwe azi kugira boss uri umuntu w'umugabo akajya kunyuzamo n'inkisha nibwo umenye ko kugira boss atari byiza. Yangiye ngira Imana ngira aba boss beza benshi ntago nakorana n'imbeba bisaba kuba uri umubosi mwiza. Niwumva umuntu twakoranye ujye umenya ko uwo muntu ari muzima. Ubwo umuntu tudakorana nimba adakennye ntagashobotse. Ngiye nkorana n'abantu bafite amafaranga. Bya bimugi biri hehe za heroin? Ndakubaza ibimugo biri hehe byacu? Vuga. सारा hard work मैंने nanjye nakoze turagabana 50 kuri 50. Uyu ni mama wa mwana. Ni ibyabaye mbere birasa nkaho ushaka gupfa. तो जानती हैं किन लोगों के साथ ntabwo umuntu uri kumenyera wibiye urumogi wibye mantu ni umuntu batajya biba. Katururi ako nino kumbe ngo ni Kevin barambwiye atuye n'umuvandimwe we mushaka urumogi rukwibwe ari guhamagara kirumunake phone क्यों नहीं उठा रहा है? Kuki ariko atitaba? Kumbe dore kirumunake kiba kiri mu bakobwa n'inzoga. Iyo muvandi abanyabiyobyabwenge babaho neza urabona ariko mantu yagukubise se ni boss. Ni byiza gutekereza utuje. पे लगी हुई है और तू वहां बैठ के घर wa mukingo uri kwinezeza ngende mu bibazo tuza muvandi barafukana ndi kwinezeza mwana uraho ndi hano. अच्छा सुन ndagira ngo nyumve उस वेटर की बत्ती बुझने से पहले mbere yuko uriya museriveri amufata ngo yumve akuyiba mukubita kubita hasi yumvishe parufe y'umugore. Anna umugore wabo wabikoze n'umwe ni Anna. Anna umwe wo mu mansuzi ngo yumvishe parufe y'umugore mbere yuko mukubita ku mutwe. Anna umwe w'umuseriveri rero bahise bakugarura uyu munsi wa none bari bamenye ko ari wari wibye ibiyobyabwenge. Wa musore buryo ubwo yataga yasanze mu rugo rwe yari abahageze. Urebe ibyabaye bagusubije inyuma. कुछ चाहिए हमें kure y'icyuma uyu arabanza akuramo ibyo afite n'ikofi mushaka muje kunyiba. साले कपड़े देख हमारे reba imyenda yawe pocket मार लगते हैं तुझे cyangwa urebe niyacu urakeka tura ba bantu biba wa mugingo bakora mwambura icyuma ntavuga amagambo menshi. Hey! Naga ikofi n'icyuma musoke musoke. Football niryo je yabagira yaje rimwe. Hey! Byabaye ntabyo tuzi byabaye ntabyo tuzi. Hey! Uyari hasi kuri telefone ni Gabe wo kubikeri. Yarahamagara. थोड़ा problem. Dufite ikibazo, urugo bagiyemo bayobye we, dufite ikibazo bayobye, bimeze bite? Uyu ari hano, kumbe abo dusize bari kurwana football. Nimba bamukubise igiki, uyu mugabo ntasanzwe, ntavuga amagambo menshi. Bodyguard w'umunyetayilandi arinjira, baratubwiye ngo nindwanye ntasanzwe. Munagira uyu nguyu telefone. Nibiki? गलत जगह आए हो। Mwayobye, muvi wanjye bucece, नहीं जा सकते। Ntabwo twapfa kuvaho. Ejo hahise Ana yakugurishije kamera. Ana ni mama wa mwana, kuko baguze kamera. Iyo kamera turayishaka. एक दिन पे भी 15 दिन का interest लगा। Ariko iyo hashize umunsi kugeza ku minsi 15 सामान wishyura 500 kugeza ku 5000. Nimba niguriye kamera nzayigurisha, murashyira yuko nari nyimaranye iminsi. Ayo mategeko nayo tuzi. क्या करें क्या करें क्या करें? None iki? चले उठ। Vugana nawe. Bakurayo Ana. Mama yumva ka kana kari kumwe na mwe, babafatiye hamwe. Kana karamuruma, kana karamuruma. We yarabyumva ko umwana bamumereye nabi. Ni umwana na mama we. गिरवी रखने वाली गिरवी है। Uwagurishije kamera turi kumwe, bogari we. 5500 के लिए। Ibyo by'inyungu ngo ya 500 ngo cyangwa 5000 byibagirwe, sibyo? Umugabo ava yarumva bashimusa umwana w'inshuti we na mama we, nubwo mama we bataziranye cyane. Abasubiza kamera yabo bari baguze. Uriya mugore yaraje agurisha kamera hano, uyarebamo kamera hasi ntabwo ariyo bakeneye, niho hari hari bya biyobyabwenge za sampu. Kujya kumwegera bikangamo, babonye ibyo bakoreye umuneko. Reba kurayibona, hey! Ahita yica, ahita yica. Uyu ntiyanyeganyega. Kuba warasira umuntu iruhande rwe ntabwo bituma panika, guma atuje. Hey! Mugabo ni ikinya, nta sara, nta kintu kimukanga. Arabakurikira ajya kureba umwana byifashe bite. Ni hano twari turi, ni hano twatangiriye. Umusore yirukangana ngo arebe bashimusa umwana, nubwo babonye ibiyobyabwenge ariko umwana na mama we babatwaye. Ni hano twari turi, yabakurikiye. Bimeze bite? Ese iyi filime yiswe gute? Nakubwiye ngo iyi filime ninkwereka izina ryayo urahita umenya ko namamaye koko. Nkore neza bandebereho iyi filime, numenye ukuntu yitwa harahira rimwe. Uyu mugabo ntabwo tuzi amazina ye, bamwita Bogari gusa. Ni umusore mwiza w'ibogari. Hakuriya nyine nanjye mba ndi kugenda nkabona abakobwa ruki ni ibogari ntaribase. Umuturanyi wawe n'umukobwa wawe babashimuse kuri polisi. Ese hamagara polisi? Yego, abaturanyi bawe babashimuse. Umva umupolisi serivisi ari guha umuturage: ngiye kohereza umwofisiye, duha aderese turebe. Urumva ko abapolisi ari guhamagara ntibinabafasheho. We duha aderese wa muginga we, kandi nimba ushaka gukina imikino ntugateshe umutwe polisi. Nyine yumva bano bapolisi nta gahunda bafite pe, bano bantu yumvishe nta gahunda bafite. Dore icyashimusa umwana ni cyagabe cyo kubikeri gwe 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 gwe. Gangster बोलता है अपने आप। Amabanda abiri nkamwe, आदमी handle नहीं। Umugabo umwe kumwitaho byabananiye. Ruka ruka we. Brother आपको देखना चाहिए। Iyo uza kumubona, बिजली था बिजली। Yari ameze nk'umurabyo yihuse cyane, ntabwo yigeze anyeganyega. Ubwo narasaga nyamunini, namurashe kabiri ntiyanyeganyega koko. Umugabo nta bwoba agira. गोली चलाई Warashaka kwica umuntu और उसने पलक नहीं। Yirengagije ibyo byago byari bihari, nta kintu na kimwe atinya. अच्छा ये Ibyo ni byiza cyane. एक बकरा तो चाहिए। Uwo musore rero tumukoresha, umusore bagiye kumukoresha katorori. Don't hurt them. जो बोलोगे। Urakora ibyo tukubwiye musore, ejo hari ibintu uzatujyanira. Umusore batangiye kumukoresha, uzakoresha imodoka ifite plaque, barazimubwira. Umusore bahise bamutuma, nimba ashaka kubona uriya mwana baramutumye. Barashaka kumukoresha, barashaka kumukoresha mu nyungu zabo nk'agatego. Yeah. Umusore bahise bamuhamagara bamubwira ati nimba ushaka kongera kubona uriya mwana, bamubwira imodoka ari bugenda agafata na plaque, ahite yerekera. Bimeze bite? Umusore nawe nk'umuntu ushaka kubona kariya kana, kandi kariya kana ni inshuti ye, ni akana kamubwiye ati ntafite postman. Ati sinshobora kukwanga. Katurori umusore baramukoresheje avayo. Dore nguyu. Glove compartment खोल। Ifungura aho ngaho kuri ka kabati k'imbere imodoka. Arafungura, harimo agafunguzo. Zano ni umusore bari kumukoresha kugira ngo yongere kubona kariya kana. Ni akana k'agashuti ke, nubwo atajya akavugisha cyane, atajya akiteza, ariko ni agashuti ke. Zano hari agapfunyika yahasanze. Construction site पे जाओ और 10वें माले पे एक Hari inyubako bari kubaka imbere, iri kubakwa na Kennedy, sibyo? Injeniyeri. Genda uyiparike imbere, ubaze umuntu witwa Mantu, uwo mwana Naomi se. Nuramuka umaze gutanga ku gapfunyika, umwana turamuguha Naomi. Telefone ayijugunye hariya, aza hano gatururi. Umugabo yaje hano arebe niba icyo bamubwiye ngo atware. Harimo udupupe tw'abana, tw'imodoka, kurebamo indani harimo yakiriye agapfunyika. No, yakiriye agapfunyika hano, bamwita Bogari, harimo ibiyobyabwenge. Iriya sifu y'ubugari mu nceri, biriya ni ibiyobyabwenge. Dore wa mupolisi kumba ari hano, ni resitora y'abapolisi. अरे कहाँ है? Ibi ni biki, aunty we? Niwe warura. हंस नहीं खाता है। Ibisamagwe ntabwo tujya turya ibintu bitariho inyama wana. Ni inyama ni iki yayire rimwe. खाना है तो मेरे पैसे। Ushaka kurya ifi n'inyama wishyura make, urashaka kurya neza ukeneye, ibyo bibaho. अकेला यही एक टाइम है ना जहाँ पे corruption. Avayo ni umupolisi, ni muri kantine y'abapolisi. Hari abantu bashaka kurya neza bakennye. Yaje hano yakira telefone. Abapolisi hari telefone bakiriye, nimba ari ubahamagaye sinzi. Umusore aza hano yo. Katururi. Hey! Bagabo bavayo bamusatira, arabanza bika kuma mu rukweto. Ahagiye arabona ibintu atubitoroshye. Katururi kugira ngo abone umwana yaje hakurino, baramufata bamwerekeza. Bimeze bite do yo? Dobro Poja. Uyu ari kwiga ikirimi hano ni wa mugabo Mantu. Uyu ni ucuruza ibiyobyabwenge, ure babwiye uriya musore ngo aze bahure. हाँ अरे आइए आइए दरवाजो पधारो with. Injira, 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 injira. Abivuga nabi, yari ari kwiga ururimi. Pojatsno Picasa. Aravuga ikirusiya, wibuke yagombaga guhura n'abarusiya bagomba kuguha sample. बसो अकेला है ये। Waje wenyine se? देखो। Ah, uri umurusiya ufite umutima ukomeye. None se umurusiya we? लेकिन रूसी लगता नहीं रे तू, पठान लगता है पठान। Ko mbona usa nk'umuhinde, bite byawe? रगो रगो। Shyira hano sha, shyira hano urwunge. Abarusiya bakunda urwunge. उम्मीदें पसंद आएगी। Kano kava mu Rusiya, uraza kugakunda. Russia пожалуйста, это пожалуйста. लो ना लो ना। Kumbe mu nzira dore polisi, dore polisi mu nzira. Bimeze bite? क्यों नहीं है ये, क्यों नहीं पीता तू? हाँ तेरे को क्या लगता है इसमें जहर में मिला है? हाँ पी ना राजा। Tunywemo, tunywemo katorore. Umusore yikora hano, shyira urumogi hasi. क्या ये? Ibi ni ibiki? Bambwiye ngo nkuzanire bino. कहाँ से आया है? Ni ibiki bijya mbere? Hey, baramufata. तुमने वादा किया था। Wansezeranije, bari hehe? क्या पक Kuki sasa uyu mugabo nawe asa nkaho atabizi, nawe asa nkaho atabizi. Ako kanya yakira telefone, ibicuruzwa byawe wabibonye? Kevin. Kevin. Hey, polisi, polisi, mukire vuba, abapolisi baje ku bwinshi. Mantu. Mantu. ANC. Abapolisi bageze hano, ANC. तू मुझे फंसाएगा? Mwagambaniye. Kumva umupampe yamugambaniye. Nta mahitamo nari mfite. Hard work मैं करूँ और deal Ndakora cyane, ariko niwe winjiza amafaranga. Ibyo ntabwo bizongera kuba. काम मैं। Guhera uyu munsi ninjye ugiye kujya ninjiza. आगे गया Ntabwo nzigera nkubabarira. गोली खाएगा। मान Uzamira amasasu, Mantu wa muginga we. तू। Bantu गया तू। Boss aragambaniwe. Minister MLA के झटके भी अब Ubu kuri iyi nshuro nta muminisitiri n'umwe wagutabara. तो भाग। Nimba ushaka kwitabara, ikiruta iruka, iruka. Mantu wa muginga, b'abavandimwe babiri Mantu baramugambaniye. Bimeze bite? Bakunda ngo gukora bizinesi yo gukuramo abantu ingingo bakazigurisha, impyiko, imyijima, urwagashya, n'iki n'iki. Bamuteze urumogi arukubita uyu. Hey! Sore barakubita. दूसरा jacket ले आ। Mereza ijaketi aho sha. ये बोटी एएनसी को डाल देना। Mumunake hanze uwo nguwo mushugunye. Polisi baje. Bimeze bite? Hey! Sore arakubitwa, sore bamumanuye muri etaje gutyo. Bimeze bite? Nuko yamanutse muri etaje. Hari kandi amataje nk'ariya nyine baba barayubatse bakavuga ati kuko haba abana haba icyo umuntu aramutse amanutse, barashyizemo akantu nyine kagira katururi. Umusore naho yaguye, Mantu ari gucika, bamugambaniwe n'uyu musore. Umusore bamubwiye ngo Mantu niwe ufite umwana, kumbe ni abavandimwe babiri na Mantu yagambaniwe, bizinesi barashaka kuyigarurira. Bimeze bite? Umusore kwindukira hano abona umugabo ari gucika kure y'icyuma ku bitanu yeah. Bagano katururi bagano ahita aparika hano mbere y'ikigabo, abapolisi bareba. Mantu ashyiramo aramunaga. Hehe, aramunaga. Bimeze bite? Ye tacisheni urebe. Umusore ahita amanuka. Hey! Nta bwoba afite, uburyo agendamo n'intare bucece. Kome abapampe ba Mantu bandi banyabiyobyabwenge bari bakiri hano faya. Umusore yinjira mu modoka iri hakuno. Bimeze bite? Ahita acaho akurikire katurori masasu masasu mu nyubako. Bimeze bite? Hey! Sirikare b'abapolisi baje hakuno, mu nzira agenda kubitana na polisi. Manta ari kugenda kubitana na polisi, umusore nawe nyuma yaje amasasu ameze nabi. Polisi ku banyabiyobyabwenge. Uyu yagambaniwe, yari boss, arashaka kwigarura bizinesi ye. Umuntu arakugambanira muri bizinesi ye kugira ngo undi ayisigarane, byose bibaho. Katurori do fire. Hey! Katurori masasu. Yeah! Hey! Masasu. No. Nuko byagenze. Hey! Umusore yagonganye n'ikigabo kureba muri butu. Kureba muri butu y'imodoka yari atwaye. Yarikanze. Butu y'imodoka yari atwaye nimba harimo iki, yarebye marikanga. Abapolisi dore ngo baravayo. Uyu ntago bamuzi, nawe bamusanganye n'abandi banyabiyobyabwenge. Katorori nya kugera hano. Ya yarebyemo hano kurebamo indani, harimo umurambo wa mama w'umwana, harimo umurambo w'umwana nako wa mama w'umwana. Bamubaza umubiri wose, ingingo z'ingenzi bazikuyemo barazigurisha. Buriya umuntu yari kugenda n'imari, hari abantu baba barwaye kandi bafite amafaranga, avuga ati nicwe n'impyiko narabuze umuntu mu rupyiko, agatanga amafaranga yose ashoboka we bakakwica bakarugukuramo. Iyo ni business ikorwa cyane. Muzampa amafaranga kuko ni inkena. Ntabwo mu amafaranga uzi imishinga mba mbona muri filime nakora nindamuka mbuza amafaranga. Bamuzanye hano. Uyu musore ninde? कौन है, कहाँ से आया है? Ntabwo tuzi uwo ari we, ntabwo tuzi aho aturuka. इनसे भी कोई लिंक नहीं मिल रहा है। Kandi nta naho uri na Mantu. का नाम क्या है ना? उसका और मंतू का क्या connection है? Hari uriya mugore wapfuye yitwa nde? Yitwa Ana. Hari aho uri na Mantu se sinzi. और Mrs सब organ का Ibice by'ingenzi mu mubiri byose byabuze. Organ गायब है मतलब? मतलब Uravuga iki ngo byose? आंखें, skin tissues, Byose, impyiko, imyijima, akantu kose mu mubiri nyiga, imari yose ishobora kugurishwa. ये उसका बिजनेस तो नहीं है। देखते हैं कुणाल क्या पता लगाता है। Reka dutegereze raporo ya Kunal niri butubwire uwo ari we. Do baje gufotora mu rugo rw'aho umusore yabaga. ये देखिए सर, ये मुझे फ्लश टैंक में मिला। आधे ग्राम से क्या हुआ? हाँ? बाकी तो ले गए ना। Nkeneye ibirenze. Kabir Ahlawat नाम है काले सूट का, पास में रहता है, एक पॉन शॉप चलाता है। Uwo musore Kabiri rwose niko yitwa, wa musore yitwa Kabiri. Unit test साफ है। Polisi rwose irabona nta biyobyabwenge acuruza, we yigurira nyine ibintu bya akabigurisha byakoreshejwe, yabiregisitarinze iyo kampani, iyo bizinesi muri 2008. 2009 से पहले इस इंसान को, ariko mbere ya 2009 bisa nkaho nta muntu wari umuzi, bisa nkaho atabagaho. कौन सी बड़ी बात है, ntawe uzi icyo yakoraga. वैसे बाहर तो होगा। Thorough investigation का Murebere hanze yaguha mumenye ahantu hose, mumenye uriya musore ni muntu ki, niyo byaba birinze nyine aho tugomba kugera bahagere hose. Katorori देखो इसे, murebe के अंदर की नस फट गई थी उस haracyari amaraso mu mitsi ye. पता है Uzi icyo bisobanura? Uriya mugore wapfuye ni mama wa kakana, yanywaga ibiyobyabwenge yitwa Ana. उसकी आंखें निकाली तब उसका दिल धड़क Bisobanuye ko bamukuyemo amaso umutima w'ugitera, कि वो yari akiri muzima. बाद में आएगा। तू ऐसे ही साइलेंट हीरो बना रहा ना तो लंबा Tubwire cyangwa ufungwe ubuzima bwose, ubwo ni burundu. Excuse me sir, sir सुबह से कुछ नहीं खाया। Ni ukuri nta kintu ndarya guhera mu gitondo. Sandwich मंगा Tugutumire sandwiches बारे खाओगे? cyangwa tugutimbure. Abantu bari mu kazi, akazi karyoshye ngo ibiryo Kadafi nuko ameze, haba bafate kamera ikamujabuka. Broke, reka tubanze turye, tubanze turangize akazi, sinjya nkora ntararya. Nyumvire nawe ikigoryi kiri hano nacyo bari mu kirego cy'abantu bapfuye ngo tubanze turye. Sasu yararebye katorori do yatangiye kwibuka ka kana kari akana kagashuti ke, niko kazaga kakamuganiriza nubwo ntaba adashaka kuganira. Abantu baramunukira uyu musore, abantu baramujabuka. तुम्हारे भी nails करूं? Yeah. बहुत precious है, सब Da. पता है। Yibutse umwana mu akaga karita ngo kajye kamurinda aho azajya bari hose. Bimeze bite? Sir. Nyakubahwa. Kira. अरे वाह क्या बात, Bazanye ibiryo babanze barye. पहले सरकारी खाना है। Geraja. हाथ खोलोगे नहीं तो खाऊंगा कैसे? Ni gute narya se amaboko aziritse? पेट बुलवाता है यार। ए बुड़का We voduka vugana nawe sha, atangiye kuvuga. खुल के खाओ और फिर खुल के गाओ। खोलो। Mbere yari yanze kuvuga ariko abonye ibiryo aravuga. Bamukuyeho amapingu. Bano ni abapolisi baje gukora iperereza bamenye urugo rwe bimeze bite. Hey! Kugera mu nzu harimo umurambo. बोलो ना साहब, लिंक मिल गया। Ni nyamunini yapfuye. था Natekerezaga बड़ा football ubwo bera byose byabaga kwa Mantu turi kurasana sinahamubonye. Bibazaga ahari. Telefone hano hari uwayitabye ni Kadafi. Hello. Halo, bite Kada? कौन है? Russian translate. Urinde ninjye wa musemuzi waje gusobanura ikirusi, gusemura ikirusiya. Francis Kalisto कहाँ है? Francis ari hehe? आप मुझे क्यों डांट रहे हैं? Kubera iki ariko abantu bose bandakariye? Nakoze iriya kosa. Kumbe reka baje kureba kuri kamera biri ukuntu byagenze. 7:35 bakoze ikosa ryo kumukuraho amapingu, reka bakore ko byagenze bakimukuraho ipingu. Do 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 do. Hey, mukeri gukora ibi ni ibyabaye kuri polisi wa musore we yarafungiye. Hey, byo yahakoreye ni amabara, ni amabara. Afata flash. 37 7:37 yasohotse muri polisi yose kuri hedikota ya polisi. Musore hedikota ya polisi tututo to arabangutse umusore yapfunnye abapolisi. Hey! Yapfunnye abapolisi. Hey! Katurore, ibi ni ibyo bari kureba byabaye kuri kamera, bakoze ikosa ryo kumukura amapingu kubita abapolisi. Umusore ni muntu ki? Ngo mbere ya 2009 ntabwo bazi yakoraga icyo yari muntu ki. Hey! Yikubitiye abantu. 15 seconds. 1:39 की file Mu minota 4 yacitse, yacikanye amadosiye ya Mwantu वाले hospital पहुंच ndetse abapolisi bose abuhiriza mu bitaro ba ANC. Bolero को तो दांत गए Ijosi rya Francis n'amenyo yabikuyemo. एक जैसे ही दिखते हैं। Abantu bose bano babaye ba mapengu, kigoryi we. काफी जालिम चीज है कबीरा। Ya, uyu musore Kabiri ni umusazi. जो उसकी फाइल पर रॉ या मिलिट्री इंटेलिजेंस ने लगाया, सिविलियंस की फाइल पर इंटेलिजेंस एजेंसी का code. Amadosiye avuga kuri uyu musore hafi ya yose arimo kode. Problem है बताओगे? Ese hari igisubizo cy'iki kibazo cyaba gihari? Sir आपको याद है एक बच्चे ने उसे threatening email भेजा था। Urebe ku musore wohereje imeri yaturutse muri Hyderabad, yakoreshaga izina ryitwa Kabila. Request आएगी, फाइल पे लॉक हटेगा, IP address यहाँ Reka ture muri aya madosiye tuyoherereze और इसी CIA, FBI, हाथ साफ कर। Tubabaze amadosiye ya Kabiri ameza turiya musore bamenye ni muntu ki. Katururi. मैं भूल जाऊं Nohereze, ohereze. क्या हो सकता है? Bino bishobora kubibaza uriya musore bashaka kumenya ni muntu ki, amadosiye amuvugaho ntayo bari kubona. Yari muntu ki, ni muntu ki? ऐसे भूल Byohereze. Tuvera tugaruke hano. Sasu yafashwe ni sheri wa Ana, Ana yapfuye, ni mama wa kakana. Uyu ni wa musheri bafatanije kwiba ibiyobyabwenge. Nawe yafashwe. Katururi. मैंने कुछ नहीं किया। Nta kintu nakoze. सब anti Cyari igitekerezo cya Ana. आया था। Niwe wabinkizemo. Please मुझे जाने। Ndabinginze mundeke ngende. Indians are Twebwe Abahinde turema ibibazo byinshi. मुसीबत Ibyo ni bibi. आने का बाद सही बात। Ibyo uri kuvuga bishobora kuba ari ukuri. Uttarakhand flood के बाद environment के Gukurikira gasopo muri New Delhi बाद yerekeranye na ruswa, ibiyobyabwenge, तुझ पे मुसीबत आने वाली है। Tuzahura n'ibibazo, sibyo? पहले तू क्यों नहीं कहता सही? Kuki utambwiza ukuri? Ndakubwiza ukuri. हम दोनों Twembi babiri gusa, njyewe na Ana, uriya mukobwa wa mugore bishe mama wa kakana. 2 kilo Ibiro 2 bya heroin चुराया। Mwabyibye. Nice. Ni byiza cyane. I like. Ni amafaranga menshi, ndabikunze. Handsome कौन है? Nawe si uwo musore bita Bogari? Bogari we ntabwo mwari mubiri muri kumwe. Bogari ninde? Bogari barabaza nimba Bogari nawe we mbwira ufite agashoka. Ngiye kubara kabiri, gatatu. Bogari ntabwo muzi. Bogari yaravuga ko atamuzi kandi kuko ntabwo amuzi. Do Katurore, muvandimwe ahita akubita mu mutwe ni Kevin. Nyagasani, uyu wo bari mu mikino afite muvandimwe wahumuye. Hey! Abantu bari mu kazi. ये सिर्फ दोनों ही थे। Uyu mureke. चल खाना खाते हैं। Muze tujye gusangira. डर गया था ना मैं। Mwana, urankanze. Warning तो नहीं सकता। Wakabaye wabanje kumbwira basi. Abagabo nta mikino bafite, ushaka kumenya biriya biro 2 by'urumugiri. Kumbe dore hakuno hari akana banaze hano. A We, उठो। Haguruka. Kumbe ni kakana ka Naomi. Wa murambo bamaze kuwuzinga, bano bari kurya, bamaze kwica abantu, ni ukurya. Handsome का टेंशन हो रहा है मेरे को। Uyu musore bita Bogari njye ari kuntera ubwoba, ndibaza police को क्यों नहीं बोला? kubera iki atahamagaye polisi kandi twamubeshyeye. Ibyo se hari icyo bivuze? पता है Itandukaniro ni irihe? अब पूरा गोवा हमारा है। Umujyi wa Goa buno ni uwacu, ni umujyi munini w'ubukerarugendo mu Buhinde, barawuzi. Ejo bundi narindi gupanga kujyayo. Kumbe uyu hano ya telefone ye yigeze gutanu yaragarutse kuyireba. Ka kana dore ahantu bagashimuse bakakajyana, karacyambaye iniforume y'ishuri. Bimeze bite? Cishwa akana, umukecuru bakazani nya. Mama कहाँ है? Mama ari hehe? Injira, injira wa ruzingo we. Mwafunguye? Ni akana disi, kana dore ahantu bagafungiye. दरवाजा खोलो। Eh! Ntugafungiranye yahise acaho. Kumbuye guhindukira, siwe mwana wenyine mu gihugu, n'abana benshi bafungiye mu hano. Wowe uracyafite umuteto wo kuvuga ngo bakingure, twe byaratujabutse. Katuroriye. बच्चे को कुछ पता चला? Mwamubonye? Oya. तो ढूंढने में लगे हुए। Wa musore niwe bakiri kubaririza. Hello. Alo, namubonye. Hey! Hari amakuru ya musore babonye. Ati uwo musore amaze kwica mu myaka ya 30 abantu basaga muri za 70, ndetse abica avunnye buri gufwa. काटता नहीं। Yica ikintu icyo ari cyo cyose. Sasu barakwereka wa musore, bamenye amabanga ye, bamenye ni muntu ucati, ni umwicanyi. Assassin. Ni umwicanyi utagira imbabazi, do yica buri kimwe kandi gavunnye amagufwa. Ni umwicanyi watojwe. Sasu uramubona, ariko ni umwicanyi watojwe. Hey. Hey, sasu uramubona, ariko akaba akunda igihugu cyane. Wumva amagambo, wumve, wakunda igihugu cye. Special agent. Ni special agent, ni maneko wa leta y'Ubuhinde. Hey! Wa musore burya ni umusirikare, ni maneko w'Ubuhinde watojwe kwica. Uramubona, ariko ubwo akunda igihugu yanagipfira. Bari kutwereka umusore, uramubona, ariko do, hey! Musore. Name Rocky. Amazina ye bamwita Rocky. Mama we, ndasubiza inyuma wumve. Name Rocky. Amazina ye yitwa Rocky. Mama we, n'uburyo genda murabibona nyine kari Rocky, uramubona, ariko ngo amazina ye nyakuri bamwita Rocky. Ririya rindi bavuga Kabiri ntaryo dukeneye ngo kumenya. Amazina ye bamwita nde? Ese iyi filime yo bayise gute? Kugira ngo umenye ko hano hantu hagiye kugurumana, reba filime ukuntu bayise. Ndicecekeye mise mbikiragi Rocky Bogari. Hey! Iyi filime turi kureba, uri kubona akazina bayise ni iki? Nzongere kuvugana n'imbeba do. Hey! Kore neza bandebereho. Kumbe mantu bamufashe, abo yajyaga akoresha kubita bamufashe. Muri ibintu muba mwigira ni uko batarabafata do. Vayo. Mantu. Mantu. घंटे का मान। Wa kinyendaro we Mantu. क्या बोला तू? Warambwiye. 3 दिन में हेरोइन का सैंपल लेकर आऊं। Ngo nzazane sample za heroin mu minsi 3. की चारों की। Ngo bitise uzagurisha impyiko zacu ngo ku isoko. अरे लेकिन किडनी बेचने का धंधा। Ariko business yo kugurisha ingingo z'abantu ni uyikora, si wowe? तू मेरे सारे Keve, basi business zanjye zigarurire n'amafaranga yose uyatware. शराब का polyphenol malt का। Ndaguha na formule y'ibanga nkoresha za liqueur nkora. Fine करेंगे। Ushobora kuba twabivanga n'urumogi tugakora inzoga irenze. सारे तू रख ले। We twara amafaranga yose kure y'icyuma, amafaranga mathematics. n'imibare. उस दिन भी तो कुछ maths की बात। Ubwo uheruka kunyigisha imibare, kumbwira ibintu byerekeranye n'imibare, देश में 10 लाख से warambwiye ngo abantu barenga miliyoni bakoresha marijuana n'ibindi biyobyabwenge. का आंकड़ा है। अब मैं तुम्हें एक Reka rero ngire icyo nkubwira. इस देश में हर रोज 100 से 150 लोग गायब होते हैं। Abantu 500 ku munsi muri iki gihugu cyacu baburirwa irengero. मेरे हाथ लग गए ना। Ariko 10 muri abo 500 ni njye uba wabishe. Ubwo ku kwezi nica abantu 300, ku mwaka nica abantu 3000, bisobanuye impyiko 7000. तो 280 करोड़। Ayo mafaranga ahwanye na tiriyari 28. आखिर। Abantu ibice by'ingingo zose aba yakuyemo abantu byose bihuye n'ayo mafaranga. Mathematics. Imibare ni uko abagabo bayibara. Kevin ये। Niyo wankubitaga ngo Keve kora ibi, Keve kora ibi. Kevin तू Kubita mu ruhara rwanjye sha wa muginga we, ikiwarata muri touch screen yanjye ukubitamo. मारता है ना तो short circuit होता Iyo wankubitaga rero urushyi mu ruhara byatezaga circuit mu bwonko. है। उस दिन ये नहीं करता। Nkavugana uyu mugabo nkubita urushyi mu ruhara शायद आज wabona ahagaze amafaranga menshi. तेरी दोनों। Ngiye kugukuramo impyiko zawe, उन्हें market zigurishe ku isoko ry'umurimo, uranyumva? आके उसका भाव फिर तेरी दोनों आंखें निकालूंगा। Gukuramo n'amaso nayo nyagurishe ku isoko, amaso nayo barayagura. Weho nkugumisha uri muzima, maze nzakubwira amafaranga y'ibintu byawe byose nagukuyemo nkagurisha. तब तुम्हें पता Noneho turebe hagati yanjye nawe किसका mathematics. ninde uzi imibare kurusha undi, sibyo Mantu? घंटे का। Mantu wa kinyenda ndaruwe ahita amubaga ijosi. Umugabo ni umugome. This is Kabir Ahlawat. Uyu ni Kabiri Arewati. File से हमें अभी तक काफी information. Aya ni amadosiye amuvugaho. Umusore yaje hano, hari aho yahise aza ako kanya kwa Eric Teke ya telefone babagizi ba nabi bari bamuhaye ngo bari yaza kuvuganiraho nabo. Intelligence से। Uyu mugabo yari maneko rwose. 2000 से लेकर 2000 Guhera mu 2026. इसकी वजह Yakoze operasiyo kandi zigenda neza igihugu cyamutumye. 6 से लेकर Hagati ya 2006 na 2008 training में involve था yagiye mu myitozo idasanzwe. और रो में Bamuhaye imidari myinshi rwose mu gisirikare, bavuga ko adasanzwe. Thank you बोल। अबे बोलना। अरे सूद तक नहीं दे पा रहा ये। Yavuze ngo ntabwo ari bwishyure inyungu ku nguzanyo ye. Kidnap. Uyu musore mu myitozo bamuhaye ni ugutwika, kuvunagura, kwica. Urishyura angahe? Uyu ninde nyiri iyi telefone? Mistake हुई है तुमसे। Wibeshye. Loan देते हैं। Twe tutanga inguzanyo, ntabwo tugurisha amatelefone. Nimba ushaka kubaho mbwira. Nabonye kuri iyi telefone ho akapa k'iri duka, ihita mwambura imbunda yihuse we. Iyi telefone yabonye akapa k'iri duka kanditse Rick Tech. Rick Tech ari guhakana ko atari wagurishije iyi telefone. देखने गए एक दो bureaucrats shock से बेहोश हो गए। Aha tubwo minisitiri ushinzwe umutekano mu gihugu yabonaga uyu musirikare uburyo yatojwemo, nawe yagizemo ubwoba, avuga ati uyu musirikare ni imashini. Akora yimbunda urushyi. Hey! Kwa Eric Tech ku Kimisagara harashya mu iduka, dore ngo harashya faya mbese biti mugeri. Hey! Musore ngo imyitozo yawe na minisitiri w'umutekano mu gihugu yagizemo ubwoba, aravuga ati uyu musore ntasanzwe. Mbese biti hey! Mbese biti jya ku bagabo n'abangutse vuna twika do ni umusore. Hey! Shaka kumenya telefone depoza hano, iyi telefone ni yande? Cyuma hafi y'umutwe Eric Tech arabangutse. Sorry phone का ही मैं Mbabarenge nicururiza amatelefone ni ukuri. 15-20 mobile लेके जाता ही। Gusa uyu mugabo ageze akenshi rwose akagura telefone akama kano kantu ngo abari muri iyi club, nicyo nzi cyo. Official records के हिसाब से दो Dukurikije raporo za polisi, accident हुआ। Hospitalise. Uyu mugabo ngo 2008 yakoze impanuka. Bullet wounds, car accident में गोली का Ngo bamuvura bamuvuye mukuru amasasu. None se ni gute impanuka bavura umuntu yayikoze bagasanga amasasu umubiri we? और military surgeon Ndetse yanavuriwe mu bitaro bya gisirikare. Accident नहीं हुआ था। ये आदमी है क्या? Ese uyu muntu ni umuntu? Uraba atangiye kwibaza ahubwo nimba ari n'umuntu. Hello. Halo. Boss online shopping नहीं होती, यहाँ आना पड़ेगा। अभी क्या है ना, ये जिम और हेल्थ फूड से नई जिंदगी नहीं मिलती। हम भी देते। Hari aho batangiye guhamagara, arashaka kumenya iriya telefone ni iy'abandi, ni abaje gushimuta umwana mu rugo. हैं यहाँ पर। Uwo mwana aramukeneye. मैंने वो आदमी का Ngiye kuba ahantu uwo musore aherereye. वापस कर दोगे? Nimakubwira urandekura uranyishyura nigendere. बता दो कहाँ है। Wowe mbwira ahari. बता दूंगा। Ibyo biroroshye. वो दरवाजे से आया पूरा office Do मेरे आदमी को yinjiye amena ibintu byose, habuze gato ngo anyice. Ubu si yanyica, yanyatakanye icyuma ni wa muginga. Biju नाम के किसी ऑर्गन ट्रेडर के पास गया है और दोनों फोन्स की location. Umva ahantu aherereye ari muri ujye ubibona by'abarabu, ahantu nyine hadatwika abahindi, abanyamahanga. आजकल रेड बहुत पड़ती है। Ariko minsi ishize abapolisi bajyaga bataka hano hantu. कभी ANC. Rimwe rimwe abapolisi, ubundi ANC, ikintu cya Kevin. सुबह से ही डर लगे। I don't know what you said. All I know is that I came here. क्या यार? Boss, umukiriya yaje. बोलो उसको आ रहे हैं। Do Leon. साला बात बन गया। Umusore yinjiye mu kabari, ndagira ngo ukurikire filime. ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਦੇਖ ਬਸ ਇੱਕ ਪਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੇਖ ਵੇਖ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਵੇ ਰਾਤ ਰਾਤ। मिली थी देख मैटर रोमांटिक है तो डिस्काउंट मिलेगा तुझे। हाँ? Yaje hano. पसीना क्यों आ रहा है Kuri kubira icyuya. तुझे? Tension. Attention, nta mpamvu mwana. चलिए। Tuza. ਆਵੇ ਰੋਜ਼ ਰੁਲਾਵੇ ਨੀਂਦ ਉਡਾਵੇ। Kumbe yazanye n'uje kureba amenya abatwaye umwana barihe. Bathroom में कोई है सब? Hari uwo mwazanye? Yego. कौन? Ninde? Ni inshuti, ni inshuti, iyihe inshuti? कौन है? Ninde we? ਵਾਰੀ ਆ ਜਾ ਇੱਕ ਵਾਰ Do ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੂੰ ਆ ਜਾ। किससे बात करनी है? Hey! Wari ugiye kureba yagarutse atyo, uyahita aca isheni. Umusore yaje ntajya avuga bose, dore n'uriya uriya niwe ujya uza kugura amatelefone, aramwishyura aceho. Do hanze hahiye, abasinda bari gusinda, urwunge rumeze neza, bari kurunywa. Ndakubaza bwa rimwe. Do gutera do icyuma aramubaga. Hey. Arakazinga shyiramo icyuma. Umugabo nta mikino afite. Nawe umari hehe? Ikakana nawe umari he? Ari he? Karira Anta ari hehe? Ni wa mugore. Sasu bimeze bite? Niwe yaparitse hano. Dore umwicanyi. Do sasu hano, sasu sasu mu matuwarete. Do masasu aramushirana. Yeah. Kureba hano sasu. Hey, kome do barakigira buretse kagabo kambura imbunda. Bimeze bite? Hey! Nyagasani. Do kagabo nako ni kabi cyane, bafite bose uburyo kibabangutsemo. Do. Hey! Hano. Do. Hey! Kanye Thailand karatwika. Bagwaro bari kurwanira muri wese. Do. Katururi kure y'icyuma. Kure y'icyuma gutera. Do biranga. Mugabo kambura icyuma aragatera nako karakimwa. Mbura bose ni babi cyane, bafite umwitozo. Ibi bintu ntabwo ubyuka mu gitondo ngo ubikore. Hey, ni umwitozo. Kambura icyuma karanga mugeri. Kanye utayirandika mu isirikao. Buretse punch punch punch. Hey. Nimwe kagabo kagwa mu rwiherero kegekaho. Kurayimona kararasa. Mugabo yabuze mbonyeze. Do sura arakurikira. Hey! Kurikira imodoka. Bigabo byagiye. Afite agashoka ari kuva amaraso. Kejo ni kuri kaka modoka karamubona. Urabizi umugabo ufite agashoka. Yeah. Sasu. Bize biti. Musore yarashwe ari kuva amaraso. Gwiki arakubwa. Arakubwa. Katorori. तुम्हारी वो ईमेल वाली घटिया हरकत बहुत महंगी। Man ibyo mwakoze biraza kudutwara byinshi pe. क्या उखाड़ लिया आपने सारी? Hari uwaje kuri no. ना आदमी मिला ना drugs. Kumbe umusore yaje hano muri farumasi atangira kwirwana ashaka imiti. Bamurashe. Uyu musore imyitozo yahawe ntabwo isanzwe. Hey! Ese byamugendekeye bite? Umusore yese yatse imodoka aza hakuno ino. Ndagira ngo ukurikire. Yeah. Umusore yageze hano witaba telefone. Do. 25,000 निकले second standard. Ifoto ya kakana sasa kanomatu uyu mwana yabikuje 15,000 boyfriend kuri konti y'umuhungu wakundanaga na mama we. इसने भी सुना है। ठीक से बताओ क्या हुआ? बहुत मारा वो umva yankubise hano ahantu hose. Ono n'uburyo yateragamo icyuma uriya musore. Kumva umusore ari hano ari guhiga uriya mwana batwaye umwana bari hehe? Bimeze bite? Sasa yaje hano kuri flash afite hari inzu yabonye iri ahantu. Umusore hari inzu yabonye ni kuri ya flash. Ikizu kiri ahantu arabanza yishyiraho igipfuko. Mukanya hari yahamagaye. Sir, sir inko nyakubahwa babwire ko ndengana, babwira abapolisi bamfashe ni wandi wagiye kumurangira buretse. Kuraho corona arabanza. Kabil Dilip Sangur banyita Dilip Sangukari. भी देख लोगे ANC Goa के लॉकअप में। Uzambona vuba ngiye kugufunga mbwira. Uri gushaka akana gato ka Naomi, sibyo? Ni muzima, dufite amashusho yafashwe na kamera. Petrol pump के ATM से Yabikuje amafaranga, amubwira ahantu yayabikuje. Nimba ushaka kumubona rero, Kevin और Luke Ferreira Kevin na Luke Pereira उन्होंने भेजा barampatirije ngo ngire urumogi nshyira amantu, bankoresheje nk'agatego, बदले में bantera ubwoba ko bari bwice Naomi na mama we, ariko bishe mama wa Naomi, nicyo nzi. Ahita kupa polisi, ibyo birabaye amakuru mbahaye. ना Edwin, हाँ ढूंढो उसको, बाका छान मारो। Urabizi dushaka umujyi wose, umujyi wose, yego. ठीक है पूरा। Yego, hari abantu bakora akazi nyine ubona bafite n'ubunebwe, badashaka gukora. Kumbe tuvuye hariya, umusore yaje hano. इनको बाय बोलो, चल। Kumbe hariya hari akana basezeye. यहाँ भी बाय बोलो, bye. Basezera akana. Thank you Naomi. देखा, इसके जैसे बिहेव करेगा तो अपने मामा पापा Nimwitwara neza namwe tuzabarikora, musubire kureba ababyeyi banyu. Ni utwana. Kana kagize gutya kuri cya kigabo cy'icyicanyi. Buriya abana ni abana beza n'umutima mwiza uba uhari. Kana kaza gupfuka ikigabo. बनूंगी तो Ese nanjye nitwara neza nk'uriya mwana, muzanyemerera njye kureba mama wanjye? Ni akana tukwemerera. Kumva umusore yaje hano hantu bagurisha ibikinisho by'abana. Hari ubabonye baramutweretse. अरे काय को मार रहे हैं sir? Kuki mu nkubita rubafashe ngo niwe ugenda atembereza ibiyobyabwenge? क्या है इसमें? Ni iki kirimo? क्या उसमें? देख रहा हूँ ना। Nta kintu kirimo, nta kintu kirimo. Uyu ngo niwe ugenda azengurutse ibiyobyabwenge kureba wapi. देखो बाबा, गोवा की police. Abaturage mwabonye ukuntu polisi ifata abapolisi baduhohotera, badukubita. Asa niyo mbago wa muginga we. अरे Kuzunguza imbago. अरे उसमें कुछ नहीं। Gufungura hano ku mbago harimo ibiyobyabwenge, harimo kokayine. Abagabo batwara ibiyobyabwenge mu nta polisi wapfa gukeka hariya hantu. वरना ये Jya mu modoka wa mugingo ye, cyangwa tugukubita uri na muzima. Abagabo baba barimugaje, mwirirwamo bafungurira muzi ngo ni bazima do. नहीं पता sir. Umva, nta kintu mbizi nyakubahwa. मैं सिर्फ ड्रग संभालता हूँ। Igihe icyo nito ni ibyerekeye n'ibiyobyabwenge. Umwana wigeze umubona? आंखें Ni kakana gato. ये मूंगी बनी होगी। Uwo mwana ni Mungi. मूंगी मतलब Mungi bisobanuye inyoni, wumve. माल बेचते हैं इनसे। Abo bana bajya kwiba abakerarugendo bakatuzanira bakaverisa. तो लेके भी Rimwe na rimwe bagurisha ibiyobyabwenge. Kumbu yakurikiranye, yakurikiye umwana. Sir, इनका काम का तरीका Akazi k'abo bana kaba koroshye cyane. Toy shop से car का Bafata ibikinisho by'imodoka aho babigurisha, ibyo bikinisho biba birimo ibiyobyabwenge. Abo bana rero bagenda bazengurutse ibikinisho, nta mupolisi watekereza ko ibikinisho by'umwana birimo ibiyobyabwenge. का काम Abana ni abantu byoroshye gukoresha, nibo bita ku kazi. और फिर वो खिलौना पहुंचता है gaming zone में। Ibyo bikinisho bijyana muri ya zone bakiniramo ibirimo ibikinisho byinshi. Police checking. Abapolisi ntabwo bajya bapfa kujya gusaka aho hantu ngo ahantu abana bakinishiriza ibintu ngo hari ibiyobyabwenge. और उसमें से ड्रग्स का पैकेट निकाल Nibwo haza undi mwana nanone gutwara akandi gapfunyika karimo urumogi. दूसरा बच्चा आके वो ड्रग्स का packet Ako gapfunyika bagaha undi mwana akagatwara. Wa mwana dore niwe wagatwaye kakana dore ngaka. Drugs का पैकेट पहुंचता है तीसरी जगह। Ako gapfunyika bakazana ku muntu wa gatatu. Drugs के बदले बैग में पुराने जूते Uwo muntu wa gatatu abaha inkweto में उन जूतों में क्लाइंट के credit card ziriho credit card z'abakiriya n'amakarita ya banki, deliver होते हैं। bakongera bakazinyuza ku muryango w'inyuma hamwe bakinira. Do. Haba harimo amakarita ya banki. वहाँ पहले बच्चे के हाथ में credit Izo credit card nanone baziha umwana wazanye ibiyobyabwenge, akongera akazicanaho katururi umwana. Kumbe polisi uyabona, polisi ahita yiba ingofero, ahita yitsimba, ahisha umutwe, afite umutwe utajyamo kasike barawuzi. Yeah. Yaje kwicara hano. रास्ते में तीसरा बच्चा वो bag Uyu mwana aragenda akicarana agahura n'undi mwana ugomba guhita utwara za ATM cards, akazitwara akinjira hano mu byuma bya banki bimwe bitanga amafaranga. Harya nta banki namamariza, maze kuraburiza kaza hano bakabikuza amafaranga y'abakiriya bahawe ibiyobyabwenge. पैसे का निशान नहीं रहता क्योंकि cash में Nta kimenyetso kiba gihari cy'uko aya mafaranga yabikujwe wapi. और दिन में 20-30 credit cards का खो जाना Ndetse ibibazo byo kubura amakarita ya banki ni ibintu bisanzwe, polisi nta kintu yakeka. Sir अलग अलग police station. Ndetse abo bana kenshi bananyura hafi ya polisi, ariko polisi ntabwo yakeka umwana muto none uri no kwinyurira imbere ya polisi. Umusore ari mu nzira agenda, baramubona. Uriya ni wowe, uriya niwe bari kumuhiga. Ejo bundi yakubise abapolisi buzuye dikota bose arimanukira. Hey! Abagabo baba baratojwe mu nceri. Bimeze bite? Umusore akomeza imbere, yakurikiwe. Do kugera agiye kubona abona ari imodoka iza igatwara umwana. Wa mwana umaze kubikuza amafaranga, ari imodoka iza ikamutwara. Abarara baba barateguye system y'ukuntu bagomba gukiramo no kubona amafaranga. Erega ntabwo biba byoroshye ubuzima. Do sore yakurikiwe. Hey, warashaka kubona umwana. Hey, gabo ca mu idirishya ariyizi, azi ko umwana ari ushobora kuba yamubona. Gutegereza ngo polisi izajye kumuzana ngiki, ibyo ntabwo abyumva. Ibyo byarabaye. Tuvuye yara tugaruke hano muri iryo joro. Do muri iryo joro hakuno hari aho yaje. Do hey, katorori yinjira hano. Yo. Yinjira hano. Do katorori. Do kugera n'abana bakoreshwa imirimo yo gutunganya ibiyobyabwenge, baba barabatoje bo bakoresha abana. Abana bato nibo batunganya ibintu by'ibiyobyabwenge, abagabo bakajya gucuruza. Abagabo ikintu barikwemo ni ibintu by'imitima na santima. Hey, yararebye arumirwa. Ubwana buto kumbe yararebye azi ngo ni kakana, ntago ariko gusa n'utundi twa ibigabo biri gukina game. Ibintu abana bakabaye aribo bari gukora byo gukina game, abana bagira gutya kubera guhumeka n'ibiyobyabwenge byinshi bakikubita hasi. Kandi umuntu ukora mu biyobyabwenge gutya ni nawe uri kunywa byinshi kurusha ubinywa. Do we ruzingo byuka sha, byuka utunganyira umugere. Arebye mu ibigabo nta mutima bigira. Iki cyana kiri kwigirishwa mu mukangure, arakibuka. Musubire mu kazi. Ibyo arabibonye. Abana bagira gutya bakikubita hasi bakagwa ibihumure kubera swingi nyinshi. Yo komeza imbere. Bimeze biti? Kugera hano abona hari n'ababa babazwa, abona amaraso. Bano bagabo bakuramo n'ingingo, bagukuramo amaso bakayagurisha. Hari abantu baba bakeneye amaso. Kuri bano yabonye umurambo wa mante bamukuyemo amaso. Nyagasani, n'ibindi bice by'ingenzi by'umubiri bikenewe. Kuri bano abona hari akana nako bakuyemo ibice by'umubiri kandi gafite twa tuntu ku maboko. Menyeri kakana niko kakundaga kwisiga utuntu, kavuga ati nge nzashinga iduka n'akagasarode kwa fire kita ku nzara z'abantu. Dore abana hano. Do umva abana iyo bamaze kwigira nabi bazana n'ibintu by'ibishinge bakabakubita ibimogi. Kigiye gutera umwana urumogi arakibona. Umwana mutegere amaraso atagutarukira. Sasu ku mutwe. Hey! Uyu mugabo najya avuga yabaye ipupu, yabonye byinshi bituma atemerewe kuvuga. Buriya umuntu uvuga batarabona bimeze bite? Vayo gutyo bimeze bite? Vayo ku kigoryi. Ni intare, ni intare n'uburyo agenda murabibona. Do ni intare kubita ikigoryi hasi. Kore shabana batuye umugabo gakunda igihugu, ni umusirikare twarabibonye, yaratojwe. Kura amenyo, kura amenyo, kubita inyundo, nyundo, nyundo. Iriya ni kinubi, kinubi, kinubi zira ngo bizitera kanseri. Kigoryi we kizana hano, kiba cyambaye masike kirinda ibiyobyabwenge, abana nta na masike kibaho. Aragikandagira do gisaza imigeri. Hello hello, Naomi mumuzane hano mu isaha imwe, ninde tuvugana? Amurasa imisumari. ये किसकी आवाज थी? Iryo jwi ni iryande? Nta nubwo uzi ijwi ry'umuvandimwe wawe. अगर तूने ऐसा कुछ Nugira ikintu umutwara. Amurasa imisumari, imisumari ahita anamukupa. Abasa muvandimwe we yafashwe. Katururi muvandimwe we yafashwe. Do sora zano meza arayitunganya gufatira hano ikiro cy'urumogi agihuza n'agatara hano, bwa butara bumwe bujyamo peteroli kikubita hasi kakaka. Aha nimba barabwitaga ngo iki? Wabitekerejeho? Wigeze utekereza ku bugingo bw'abana mukoresha? Wese wigeze utekereza ko abantu tubaha ubuzima bwiza kurushaho? Bari abantu twica tukabakuramo ingingo zijya gutabara ubuzima bw'abandi bantu barwaye. Urumva tuba turi gutabara, ni ubutabazi bw'ibanze, tuba turi gukora ikintu cya nyacyo. Icyo kintu ntabwo ari icya nyacyo. Ibigoryi ariko nta nubwo bibara nkaho byica abantu. Ati ubuzima arangije urumujya rwagano uko rushiramo usaba imbabazi bari abantu mbere y'uko upfa. Bivuze ngo arangije akatagaze, gaze igiye kuzura hano. Rura rumugiri rushirira hasi nirwo rwari rufashe ririya tara rijyamo peteroli, niryo bita gatadowa ndakeka, riri kubita hasi ahire rimwe. Dore gaze mu nzu, dore gaze mu nzu, dore gaze mu nzu. Umupolisi hano ari guhamagarwa nawe. Dore gaze, dore gaze. Kuki utavuga? Katurare do tara ryikubise hasi mu nzu yuzuyemo gaze haraturika. Fande yabyumvaga kuri telefone. Yabyumvaga. Ntimugire ikibazo, murasubira mu rugo. Yamagaye abashinzwe umutekano. Mere mama kahan hai? Mama ari he? Kumbe dore ka kana ahantu kari. Mama wari kumwe n'Imana. Ya isi ambulance be. Mama we twamwohereje mu ijuru tubinyujije muri ambulance. Hano niho bakubagira bakagukuramo ingingo. Ntabwo ushaka kubona mama wawe mu ijuru. Mwana amenye bagiye kumubaga ngo amaso ye bakeneye kuyamukuramo. Impyiko ze ziba zicyoroshye. Abapolisi bidatinze bageze ahantu hari babana baje kubafata babatabare. Polisi kizimyamoto umusore yatabaye. Ahantu twahabonye. Do mwana bagiye kumubaga amaso. Mwana baje ku maso ye. Abagabo bakubona ugenda bakavuga atari amaso, byamwivugisha ngo ufite amaso meza. Ayo maso araba yabaramo amafaranga, atari amaso ku isoko yaba ahagaze angahe. Atari muntu ko mbona ameze neza mu mubiri, nka ndi fit muba mubibona nta nda ntaki. Nda gasore gashima Imana n'abantu, ngenda umusore ushima Imana n'abantu bake. Hari taye zabuze nizo mba mfite. Iyi taye yanjye ku isoko ry'umurimo zumufunga ihagaze. Umusore yaje hano. Nako taye nta kivuze, taye se nibikere n'abantu mbona bafite taye ariko mu mutwe ukabona nta kintu kirimo. Twigarukire ku kintu kiri mu mutwe. Icyo nacyo nagifite kiri mu mutwe. Hari n'ikiri ku mutima. Noneho si ibyo gusa, hari n'ikimana yamvuzeho. Aginga bajya babesha abantu ngo ntukagira ubwoba ngo hari ikimana yakuvuze, yakivugiye he se, yakibwiye nde? Mubere gukora ibintu byiza wicare gusa ngo ngiye ngo nicaye ku isezerano. Twe twicaye ku mirimo yacu myiza, nta by'amasezerano twicayo. Amasezerano se ni ibiki? Hano buriya mwana mufitanye isano ku buryo witeguye no kumupfira. Barara baribaza. Love thy neighbor ko itna seriously nahi. Umubano nk'uriya uri seriye ntabwo uba ari mwiza. Do ikigabo kivayo cya Kevin. आंखें। Amaso ye dore ngaya, umugabo yarababaye. कहा था ना। Nkuko nakubwiye, बहुत पैसा मिलता है। Amafaranga y'uyu mwana arimo amafaranga menshi, wabibonye? देखोगे? Urashaka kuyareba? Yo, umugabo yagizemo n'ubwoba. Ka kana gata ibigabo byamaze kugakuramo amaso kare. Abagabo nta mutima bagira, amaso bayashyize no mu gacupa karimo ibintu by'amazi kugira ngo bayasigasire nyine. Tu. Ni ibigabo biba byaragiye bikangaje abaganga bazi gukuramo amaso, impyiko, iki. Umusore yagize ubwoba. Abagabo nta mitima bafite, nta mikino. Umwana yarwanye ashaka gutabara akana gato, bagakuyemo amaso. शायद वो आंखें। Fungura ako kana, amaso y'uwo mwana nayo abashe kureba icyumba turimo. Nyagasani, abagabo nta mitima bagira. Ayo maso sha uzipura zirimo. Bano bagabo baba barababajwe mu nceri. Umugabo yagize atya kubera umujinya, aranatitira, bura n'icyo avuga. Yafashe ikote yorosa amaso y'uyu mwana atanabona ibigiye kubera hano. Ndagira ngo ukurikire filime. Arabareba n'amarira mu maso. तेरी body के भी सब Mwese ndabakuramo ingingo z'imibiri yanyu, बेचने लायक कुछ भी नहीं। Ku buryo nta n'urugingo muri busigarane umuntu yanagurisha ngo avuge ngo mufite agaciro. Faya, faya, faya! Hey, sasu bimeze bite? Sasu mu kaguru, ku mutwe hose, icyari cyarimwe. Tera do sore mfite uburyo ki bangutsemo. Hey, katurori arabangutse, arabangutse. Faya, faya! Yeah, icyo ni cya papi cyari kituvangiye Valence Ndahiro. Katwikomereze filime yacu. Bimeze biti? Sasu, hey, sasu, faya! Usore bamushyiramo. Hey, do, hey, do mukora sore nije, ariko ntago ari mekanike. Arabangutse, mushinya, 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 mushinya ita baga mushinya, mushinya. Do bagabo, do, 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 hey, do, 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 cyo cyuma, cyuma, baga n'umujinya. Baginga mwe, baginga mwe, bintu do, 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 byu, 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 byuma mu cyo hori, hori. Mama we, harahiye, harahiye koko. Yewe wega kanopi wa kawe mugabo giye ku bagabo shwanyaguza byuma. Do cyo cyuma cyuma, umujinya mfite bishe umwana. Izi ni bizinesi mbi, bana b'igihugu muri kubangiza. Do, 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 bana b'igihugu muri kubangiza. Mushishu nyundo biranga squata do, hey! Cyuma, cyuma, urwagashya hariya niko bahita. Hey, arabishe mu minota mike cyane. Umusa nta rukundo mbafitiye, mukata n'ingoto, jya umenya gupfa utanduranije. Hey! Nta rukundo wagirira abantu nk'aba abishe umwana bose yashyize hasi, n'aba bari hafi n'inshuti zabo za hafi n'imiryango genge yose. Ngo gengo icyane, njya numva kivugisha utwo tugambo ngo ni kaboyi. Abatarapfa rero, umugabo yaje hano, amaso umwana bayamukuyemo. Nawe undebere, abagabo nta mitima bagira. Kugera hano amaso y'umwana dore ngo barayarasa, amaso y'umwana dore ngo barayarasa. Urakibona? Ariko wa mu bodyguard wo muri Thailand, aka kagabo kaje nirwanya, yaje gupakira utwangushye, yaje gupakira. Urebe, urebe, pakira hano diyama, amafaranga do katururi kura y'icyuma. Hey! Twimurike, twimurike. Kagabo kavuye kuri timba yako y'amavuta kayiguze kwa Zayitsevu Zayiskwingi. Katururi uyu nawe kure y'icyuma hayire rimwe to karamubaga, karabangutse kuko. Hey! Vuga uyu musore karabangutse, akagabo gafite na kari souple cyane, karamutamika mama we, do karabaga uretse kagabo kanano nawe aragatera, awusangira n'udakoramo. Bimeze bite? Hey! Kora y'icyuma, vayo nkwereke, vayo do barakikira giki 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 baga wapi squat, arakogosha do hey! Icyuma do biranga do barakadoma, baradomana bose ni babi. Icyuma n'inkweto bigwa hakurya, hari abakubiswe inkweto zibavamo, hari abakiri gusamba, bimeze bite? Do aha umugabo yarakaye, bose yabanze yarakaye, kagabo n'indwanyi, bimeze bite? Urebe do tera squat do buretse do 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 arabaga kamushyiramo debere do buretse. Hey kagabo rebe witonze, kagabo yagashyizemo do umusa saza niso karagisa karamusama karamutera, kagabo ni kabi cyane. Bimeze bite? Do hey rebe umusa urabizi yikuramo icyuma n'iryinyo ahita agakata ingoto, byose ni imibare, yikujemo icyuma ingoto ahita akabaga. Umugabo ni umwana mana uranyibyaho, byose ni imibare, umutwe ugikora neza, nta biyobyabwenge birajyamo. Hey bimeze bite? Ibyo birabaye do sasu. Hey mugabo atarajya kuri sasu, subiza imodoka inyuma arebe ko yaca ishene kivuye ngo kimugonge. Fire sasu ku mapine, sasu katururi arapima neza yitonze, sasu rindi imodoka irakazinga gapari kuko amavuta arameneka. Yo Aro ni kuri polisi, hari umuntu uri gushaka kunyica, yahamagaye kuri polisi, hari umuntu ushaka kunyica w'umugizi wa nabi, kandi icyo gize aderese nazibagiwe, mwe mukure telefone yanjye mumenye ahantu berereye, araje agiye kunyica. Uyu we nta muntu atinya. Polisi iraje. Reka nigendere, banza unyumve, polisi igiye kuza. Kura y'imbunda sasu ryanga kwinjira. Twaraguze twarahebye, yibutse ko yahebye amafaranga ye menshi. Hey, twaguze imodoka za antibare ntago isasu ryinjiramo, rasasa urebe ko ryinjira. Shaka undasa abi barega rasasa barega nanjye inshuti, izi ni za modoka amasasu atinjiramo. Hey, abagabo baba bariteganije akavuga ati njye none nta n'ikintu kizamungabanyiriza mu muduga wanjye. Urebe uyaza hano imbere y'ikirahure cye, nta kintu wakora. Polisi igiye kuza mite ntabarwa ikurangirireho. Kagabo arakareba agatunga imbunda yitonze. Urakora ibiki? Gatunga imbunda, ibyo ntacyo bimaze. Agatunga imbunda, urakora ibiki? Imbunda apimira ahantu hamwe araharasa. Irya kabiri biriho rifata, irya gatatu, irya kane, irya gatanu, do ahantu hamwe yaraharashe ikirahure kiragenda kiroroha. Imbunda ibona umwenge icamo. Hey! Buriya nta kintu kitameneka, ntibazakubeshye. Kagabo arakareba, fire ku mutima. Hey! Ngo uri mu modoka ya antibare ngo iki n'iki. Hey! Nta hantu urupfu rutagusanga. Hey! Kagabo yagashyizemo kisha umwana muto. Yari umwana w'inshuti ye, n'umwana amubwiye ati nanga mama wanjye n'abantu bose kuko banyanga, atari kweho nkwanze nta kintu ku isi naba nsigaranye cyo gukunda. Niyo magambo akana kamubwiye, kari agapampike. Karyaga boro kakibuka kari wakagurira. Gusa umugabo asa nk'uwanze ubuzima kuva umugore we yakundaga n'umwana bacishene, ndetse n'agashuti yarabonye nakubakishe. Umugabo yicaye hano yumva ubuzima n'ubundi ntacyo bumaze. Isi iriho abantu babiriho imibabaro katorore. Buriya isi ni mbi, nubona umeze neza ntukagire ngo niko bizahora. Ejo uba ugomba gukubitana n'ibishida nabyo bigashira, ariko ukongera ugahora n'ibihe byiza. Yarebye ikigabo kumbe ntago kirapfa. Uri gutabaza yi abona esansi iri kuva mu modoka, reka ntwike. Aragitwika. Cyari kibonyeho gitakira. Cyari kibonyeho gitakira. Do. Umugabo nawe yabonye iyi si n'ubundi ari iy'abantu babi. Ubona nta keza kanyu. Ibaze nk'abantu nzanira filime nziza nk'iyi, ariko nababwira ati mobile money yanjye basi shyiraho n'iki n'iki turebe ko hashya, ntimushyireho. Iyi si koko. Ariko yibuka umugore wapfuye, ya mugore sha, akibuka na kakana kana yagakundaga nako karamukundaga. Reka nanjye nipfire. Ariko yibuka kakana, akongera akibuka kikwereka ko abana ari babi. Ibaze ikamyo yaje ikagonga umugore watwite n'umwana babishaka. Akiri aho Yesu Kristo yarabye gutya imbere, burya we ntago ziva mu cyungo. Abonye kakana, akana yarazi ko kapfuye kagapampe ke, yararebye kumbe dore ngaka karahari. Umwana aracyari muzima, umwana ni muzima. Yaragiye kwiyahura, yarakarebye abona akana karacyari kazima. Imbunda yita nayihisha. Umwana atambona n'imbunda akagira ngo ndibandi, kandi ari byo. Yatambona n'imbunda akagira ngo ndumurara, kandi nibyo. Yahishe imbunda akana katanayibona. Muri ibintu by'abantu bakuru bikanganye bibi ni mukabyereka abana. Kana kamuguyemo. Umupampe kaje kumuririra. Karavuze ati niwe muntu wenyine ubu nkunda ku isi. Uyu nawe yarishimye. Yarishimye arazi ko umwana yapfuye. Nawe ubwe yaragiye kwiyica. Katururi. Kunal, yes sir. तुम भी जाके देखो कितनी bodies हैं, क्या कर रहे हैं। Mugende murebe indani nimba nta yindi mirambo irimo n'iki n'iki. Urabazi nyine abapolisi bo mu Buhinde baza birangiye. कैसे निकाली? Uyu muganga ko nta maso afite. Kumbe wa muganga ubwo yajyaga gukuramo akana amaso, kabakwereka uko byagenze. Kaka bodyguard ko muri Thailand kahise kica umuganga w'ubwo bari gakuramo amaso. Kubera uyu mwana abantu bose bamwikundiraga, na kaka bodyguard ko muri Thailand karamufashije. Almost सबके सब total खत्म. Hafi ya bose bapfuye. दोनों hospital में जाएंगे. Abandi bari bujyanwe kwa muganga. Hai काम कर. Sawa, yabishe bose ubwo. तुम पीछे वाली गाड़ी में. Okay sir. Umwana mushyire mu modoka yanjye. Umusore bamufashe. Ko yishe abantu benshi shawo. Abapolisi bageze barumirwa, yishe abagizi ba nabi b'igihugu cyose. Menya ubu nta mugizi wa nabi usigaye hano. Yajyanye n'akana. Gusa abapolisi barabona ko byose yabikoze agira ngo atabare aka kana. Officer. Ofisiye. Afande. एक आखिरी काम करने दो. Gira akantu ka nyuma ngo usaba se ko mbizi muri bumfunge tubazi. Barwereka hano hari umusaza wifitiye akaduka ke n'iki n'iki. Nzacuruza mpaka abanzi bagaye. Ni muze nzacuru. Aga supermarket ke. Ni kuri baho. Ni alimentation yo mu Gatsata yitwa baho nyine, ubusanga ariho hantu icyamamare mpahira. Umusaza kumbe nyiri alimentation dore nguyu. Yaje guhahira umwana utuntu muri alimentation yitwa baho. Yaguriye umwana. Police वालों के बुलाने के बाद भी चला गया था ना मैं। Wa munsi ubwo wari uri kumwe na polisi, umbabarire narakwihakanye. Cyagiye bavuga ngo ni akajura, yarakihakanye. Gusa ubu ngubu police department जानता है कि polisi yose izi ko tuziranye. Smile करना। Ese burya uzi no guseka? Ni ubwa mbere akana kamubonye aseka. Bogari we, uzi no guseka? Bivumbuye uyu munsi ko uzi guseka. Uyu mugabo ni ubwa mbere asetse, ubundi ntajya aseka. कुछ time अकेले रह सकोगी? Ngiye kumara igihe ntari, polisi bigomba kumufunga. Uzantegereza? Ariko byibura buriya bagabanya igihano, kuko bavuga ati ni abagizi ba nabi yari ari kurwanya, bahemukiraga abana. Ati se wa mwana we, basi wanyambira, basi bwa nyuma nyambira. Ni akana. Umugabo ngo agiye kumara igihe adahari, agiye kuba agiye. Ni uko babeshya bose ngo narindi Dubai niho maze igihe nkorera, kumbe yari ari imageragere. Hari umukobwa bambwiye ngo niko ajya abeshya abantu. Kwereka akana karamuyambiriye. Umusore ubwo aba agomba kuba agiye kubikwaho gato nk'umuntu wagerageje kwihanira, kandi hari inzego zibishinzwe, ariko ubwo igihano nyine nabo bahuhamo. Akana karamuyambiriye, ibyishimo bivanze n'agahinda. Gusa iwe gereza nta kimutwaye, n'ubundi abayeho nk'uri muri gereza. Umuntu usubayeho atareba agasobanuye abarutwa n'uri gereza. Gereza ho bareba n'agasobanuye. Nagiye Madrid nsanga barakareba, ngiye Iwawa nsanga bareba agasobanuye. Niki niki. Katurore. Ni akana twasize kamuyambira. Umusore nawe bajye kumufunga. Agafilime bakitaga Rocky w'ibogari. Reka nze ariko mbasigiremo akantu mwe mwitu.